wa gatatu tariki y'Nzeri 2024 i Kigali hateraniye inama nyafurika yiga ku buziranenge bw'amashanyarazi, akaba ari inama yahuriyemo ibihugu 19 bya Afrika bigize uyu muryango African Electro-Technical Standardization Commission. Baguma Lauben witabiriye inama yagaragaje ko kugendera ku mabwirizwa ngenderwaho aba yarashyizweho bibafasha mu bucuruzi bwabo nka Alpha Cable. Nitwa Baguma Lauben, nkora mu ruganda rwa Alpha Cable nk'uko babwiye, nshinzwe ubucuruzi. Icyo navuga kuri aya mabwiriza cyangwa kuri izi standards zishyirwaho, nkatwe nka Alpha Cable nk'abantu bakora insinga z'amashanyarazi, ikintu cyose dukora tugendera kuri standard. Nk'uko mwabibonye, ikigo cy'ubuziranenge hari amabwiriza kiba cyarashyizeho cyangwa standard ziba zarashyizweho kugira ngo tuzikurikize. Igihe cyose ukora manufacturing ya nk'urutsinga hari standard wirifaringaho. Iyo standard rero niyo ukurikiza, niyo urutsinga rusohotse, niyo kugira ngo tujye ku isoko, iyo tuzitwaye mu kigo cy'ubuziranenge hari standard iyo barupima standard bagenderaho kugira ngo rwemegwe kujya ku isoko yuko rwujuje ubuziranenge. Ibyo byose bikadufasha mu gucuruza, bikadufasha ndetse no muri na export, kuko igihe cyose twe exportinga mu bihugu byaba East Africa cyangwa no mu bihugu byo hanze, ikintu babanza kukubaza ni ukubaza yuko zujuje standard. Iyo standard rero na handi uyibonera nuko ikigo cy'ubuziranenge kiba cyara satisfying iyo product yawe, ukagaragaza ibyangombwa yuko ya standard Rwanda Standard Board ibyemera, yabyemeje kugira ngo nabo bashobore kubyemera cyane. Ni mu gihe umuyobozi mukuru wa RSB avuga ko iyi nama ari ingenzi kuba yabereye mu Rwanda, kandi ko bibafasha mu gushyiraho amabwiriza y'ubuziranenge, ko bizanabafasha ko amabwiriza y'ubuziranenge yashyirwaho mu Rwanda yahuzwa n'isoko rusange muri Afrika. Akaba ari inama twishimiye kuba twayakiriye uyu munsi nk'u Rwanda, binyuze mu kigo cy'igihugu gitsura ubuziranenge. Rero ni umuryango dusanzwe tubamo, ndetse tunagira akazi gakomeye dukorana nabo ku birebana no gushyiraho amabwiriza y'ubuziranenge standards ku rwego rwa Afurika zirebana n'ibintu bya electro-technical sector, ni ukuvuga ku birebana n'ikoranabuhanga, birebana no gusakaza amashanyarazi, ariko tukibanda cyane cyane ku mabwiriza y'ubuziranenge arebana n'iyo sekiteri yose. Ubu rero nk'u Rwanda turishimiye cyane kuko hari akazi gasanzwe gakorwa ku nzego za leta, ariko tunafatanije n'abikorera cyane cyane, tugashyiraho amabwiriza y'ubuziranenge ku rwego rw'igihugu cyacu. Ariko ubu kubera isoko rusange rya Afurika, dukora ku buryo amabwiriza y'ubuziranenge dushyiraho ahuzwa ku rwego rw'akarere, cyane cyane ku rwego rwa Afurika. Tukaba dufite amabwiriza asa, amabwiriza ku buryo ubucuruzi bworoha, ushobora kuvana igikoresho runaka mu gihugu runaka kikaza cyujuje ubuziranenge, cyangwa se natwe ibyo dukora aha ngaha tukaba twabyohereza muri ayo mahanga, twese dukoresha amabwiriza amwe y'ubuziranenge. Ni ikintu rero twishimiye cyane uyu munsi. Iyi nama ikigamije, ejo hashize akazi twakoze gakomeye nako gukora ubukangurambaga, tugakorana na private sector mu Rwanda kugira ngo dusobanure amabwiriza ahari yakozwe n'impuguke zitandukanye zivuye mu bihugu bitandukanye hirya no hino muri Afurika. Uyu munsi icyo turi bukore ni ikirebana no gukora kwisuzuma, kumenya ngo ese amabwiriza tumaze gushyiraho ese yagize akahe kamaro, ese yageze ku baturage uko ari ngombwa, ese abaturage barayazi, ese nanone inganda zirayakoresha, cyangwa se hari imbogamizi runaka twagiye tubona ku rwego rwa Afurika hirya no hino. Ikindi kizakorwa ejo noneho ni ukuganira kuri standard nshyashya zikemezwa, cyane cyane izirebana na meters cyangwa se ibipimo bikoreshwa
bipima ingano y'amashanyarazi aho umuturage ahera yishyura. Ubu ngubu tuzaganira ku byo bita smart meters, tuganire uburyo umuriro w'amashanyarazi ushobora guturuka kuri hydrogen, ni uburyo ni za tekinoloji zitandukanye kugira ngo dushyire amabwiriza y'ubuziranenge akwiye azabigenga igihe bizaba byageze mu bihugu byacu bya Afurika. Umuyobozi ushinzwe ingufu muri Minisiteri y'ibikorwa remezo Mugiraneza Jean Bosco yavuze ko gushyira aya mabwiriza bibafasha mu gutanga serivisi nziza. Icyo wenda umuntu yavuga, amabwiriza y'ubuziranenge n'ibipimo ngenderwaho ni ingenzi kuko bituma twubaka ibikorwa remezo birambye. Ikindi bidufasha gutanga serivisi nziza. Wenda umuntu yabaha nk'ingero, hari ibikorwa remezo bijya byubakwa ukabona ntibimaze igihe bihise byangirika. Ikindi mujya mubona nk'iyo hari ibikoresho bidafite ubuziranenge bishobora guteza ibibazo cyangwa ingorane. Ukoresheje nk'insinga z'amashanyarazi zitubahirije ubuziranenge, ushobora kuzikoresha zikaba zatwika nk'inzu cyangwa zikaba zakwangiza nk'uruganda. Ni ibintu mujya mubona. Niyo mpamvu rero inama nk'iyi ihuza ibihugu byo Afurika mu kurebera hamwe ibikorwa, mu kurebera hamwe amabwiriza y'ubuziranenge n'ibipimo ngenderwaho ku rwego rwa Afurika, iba ari inama y'ingenzi. Ikindi kugendera ku buziranenge no ku bipimo ngenderwaho birafasha.